Mfite njyewe sevara umugore wanjye Mukarukundo, ngomba kumugurira ibintu bita celebration. Mukarukundo, uyu munsi si Saint-Valentin, si umunsi ngo w'abakunda yo kuba banganya uzaza arya, ko nzi ko abantu bakundana bakanangana, uwo munsi wo kwangana uzaza arya. Buri njye nitwa Babalawo. Eh. Sasa huyu Ntiyageretse urukundo. Turashize none. Ingaruka irashari ibi ni ibiki? Mwaneza ngasha mwaneza imitego ye Babalawo, mwaneza imitego nicanga se ahangaha nkahareka mwiciranga. Ewe anyeretse urukundo ruramuye. Ngo iki? Naranyuzwe. Mukarukusha, urambona ibintu numva batadoberwa bivugisha ngo mfite nyashi. Izo nyashi ubundi bazibona batisha izo nyashi ko ari za Babaramu? Ariko ubundi amafaranga nayo mfite. Wambwa. Uyu ni Mukarukundo ubabagaye. Ntabwo nkwica, ntabwo nkwica ngiye bituma ye Babaramu. Mukarukundo yari warakize yakuru biba bivuga. Mbariza, mbariza, mbariza Mukarukundo. Urabona? Ibi byose nta wundi muntu nzabiha. Biri fasi undi wambura nkiki Mukarukundo. Ubundi wowe nzagukunda abanzi baganye. Yewe nitwa Babaramu, abanzi baganye sha. Naye. Nakubona ubundi banyita Babaramu Alias Umunyazi. Mukarukundo, urabeshyira Mukarukundo, Mukarukundo kamanze nyare sha, amanze nyare nze meze neza ubundi. Wambwa. Cyangwa iyo bita kiwingo sha. Ngo iki? Kiwingo. Ngo iki? Bo ubu sasa rero tayari, ubu ngiye kujya kunyara, ndanyara inabanyara. Mbese shake mwese ndabazi baba mubazi, njye baba mubazi, ntacyo mwambeshe shake mwese ndabazi. Ubundi urukundo rurasanzwe. Ha Mukarukundo, rero uyu munsi turi Saint-Valentin, ariko Sasa mfite amakuru huyu y'amakosa amaze iminsi ankorera, agenda ateretana abwira abantu ngo chouchou, bébé, sweetie, mutima, honey, ma chou, karoti, ibitunguru, byose byose. Naye. Impano muzaniye rero kuri Saint-Valentin arayiga yayo. Kamaze fata inkoni ahangaha, ibintu bigize itonde nyishaho, itonde nyisha. Ubu ngubu ntari bubu Banange. Haza ari wanyera amashanyarazi iwanjye ni mu bwami sha. Ngo iki? Yewe nitwa Babarayi, iwanjye ni mu bwami. Mukarukundo, Mukarukundo, hano nyumvira sha, sinamukaye kumugaragara izuba riva nkamuzana basareba, sisigaye muhamagara akanyuma na écouteurs. Mukarukundo, itonde nzi. Love you, love you. Mukaru love. Piga nduru. Mukaru, La Mukaru, wakati nilikuwa Mukaru napiga love, umugore wa Babarawo. Sauti. Mukarukundo chérie. Ubundi unyumvira sha. Aha si wanjye, si kwa Babarawo. Mukarukundo, Mukarukundo. Rame mugabo mwiza, nakwitabye rwose mugabo mwiza. Rame mugabo. Dore waniyanduje. Ko betegesha amata mu kabanza Dore ka cyo. waniyanduje do. Ngwino hano. Dore wansinze. Maze no kugenda. Oh my. Ya do wiyanduje, ariko iri koti uzi Yiyanduje, kugurisha. si amafaranga yanjye, si jye nitwa Babarawo. Mbese musaru, uyu munsi turi itariki zingahe? 14 z'ukwa 2. Habaye iki? Saint-Valentin. Ugize ngo Saint-Valentin? Saint-Valentin. I don't want peace. I want problems always. Nikwambie. Wewe unajua lugha. Sikiliza nikwambie. Ngo iki? Wewe unajua lugha Kiswahili. Sema naijua, sinaijua. Upfunyikiye ibiti kuri Saint-Valentin kuko mbona bitangiye gutanga. Wari waba se? Wari waba? Umva rero Mukarukundo. Mama. Umva nkubwire. Ye. Mba ngufiteho amakuru utanazi wowe. Ye. Mba naragiye shyiraho abantu bakunda ikintu bakunda. Ndabona itagiye rabera kimasi ntabwo bakoze ku mabuno. Turashize none. Nyashi. Ni dutoya. Dutoya. Nta nubwo Ubu se ibi ubu itonde maze nkubwire. Ibyo ngibyo itonde nkubwire. Ubwo rero chérie wanjye. Ntako. Nkuzaniye impano, ariko impano nkuzaniye ni intunamaguru. Eh? Kuri Saint-Valentin nkuzaniye impano, ariko ni intunamaguru. Ngo iki? Itu n'amabya. Yes, we, Unajua ndoa lugha mbaya. Kiingereza wewe. Yes, of course. Sasa wewe sikiliza nikwambie. Wewe huku naenda kufunga ngumi hapa na mimi nakupiga viti vitano. Huko na tayari. None se Baadaye Sasa nakuletea huyu. bisaba no kunkubita. Kugira ngo upevere nyine mbone kuri umugore wa Ruwanga. Babarao uri umupevere. Kunja nkwereke. Kunja, kunja, kunja. Hapana, hapana, hapana. Kwa mama ngo ujye wirirwa unkubita koko? Kukubita. Kukurogora, kukubita. Kunja, kunja. Iyo witwaye nabi se ngewe babara itonde nkwereke. Ni ibiti bitanu. Jesus! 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 Wakiriza, wakiriza, wakiriza. Ni bitanu. Imana yanjye ari mu mabya se. Kunja, kunja, kunja. Kunja, Chéri, kunja. warekeye. Mbese iyo utagira se arimo akora ku maboko kutamubwira ngo ureke. Ariko bari bashonje. Kunja, kunja, kunja. One, moja, mbili, tatu, nne, tano. Nitwa babara. Nakubita mpaka bikwiriye. Wereza, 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 wereza. Kunda. Chéri, warekeye. Kunja, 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 kunja. Arabura bitatu. Arabura bitatu. Oya, shyiramo imiyaga ariko chéri. Ngo Wirirwa nkubitwa gutya? Reka ngukubite ikindi kimwe, shyiramo imiyaga kuri chéri wanjye. Kimwe cyonyine. Kimwe cyonyine. Reka nkubwire. Kunja ni kimwe cyonyine. Iyo nafashe icyemezo mba nagifashe, ni kimwe ndagukatura ubwo gushyiramo révélation. Ngo nguhaye révélation sha. Sinkubite mpagaze basi. Ntukire ukuboko nakuvura. Ntukire ukuboko. Ntukire ukuboko. Ntukire ukuboko nakuvura. Katonda wange. Bo ngaho no guhima. Urusa kwishyura ukaza. Waje ugafata impano yawe ntarisubira. Waje ugafata impano yawe mukaro. One, two. Iyo mpano unayireke. Sasa huyu Tona mubyizi. Iyo mpano unayireke. Ah, ari nziza. Ah, uvuga ngo yiza. No, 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 no. Nk'iyo mpano yawe cyangwa Ah, uko yikorera se nayihishe ariko cyangwa wayintwaye sha babashura bayinywa ahaha iko nayo. Menya ngo wawe tujya guhiga indi. Ntangari. Ntabwo yaba ari iyo mpano wanjye. Numva ari kuri. Ntabwo yaba ari iyo mpano, nta nubwo nanayemera. Ntabwo wayemera, ntabwo wayemera, ntabwo wayemera. Katonda wanjye. Ibiti bingana gutya ariko mpano. Ntabwo wayemera. Ata. Asa naguhe n'utazana yewe ni atengwaka wa mbwa. Amandazi koko niyo Asa- nkubita ibiti. Asema- Usubiza ibintu mama arabizi ko ubinkorera. Ibintu mama nasa kwasa namukubitaga. Mama arabizi ko unkorera ibi bintu. Asira sasa yinjia hapa. Ndakuwa kandi kantu kazaza amasha sha urabeshya n'ubusore ko n'ubundi uba buri mwiri ukigaragaza ngo batajya bakugaburisha ibisobanuro bw'amandazi. Kubitagura. There was this bully, right? Didn't even seem like the bully type. Walked right